Aba baturage bo mu mujyi wa Kigali baravuga ko bafite ikibazo cy'amatara ku mihanda ataka, abandi bakavuga ko bafite amapoto ariko batarashyirirwaho amatara, bibateza ikibazo cy'impanuka, ubujura ndetse n'umutekano muke kubera ikibazo cy'umwijima, bagasaba ko bashyirirwaho ibyatuma bumva batekanye kurushaho. Amatara rero kuba adahari, imbogamizi zikomeye zihari, umwijima, abajura barawitwikira bakiba abantu, bakabashikuza amatelefone, amasakoshi, kandi bishobora no gukurura impanuka za hato na hato kuko ari mu mwijima. Nuko badushyiriraho amatara natwe tugacanirwa tukabahabona. Twebwe imbogamizi tugira zo kuri uno muhanda habamwe ibisambo, indaya, kubera ziba zitwikiriye ijoro, kubera bataducanira amatara, kuba baradukuye mu bwigunge bakaduha kaburimbo, baduha n'amatara, icyo kuba nta matara dufite biratubangamira cyane kuko binaduteza umutekano mukeya. Icyo nasaba leta muri rusange ni uko nyine baduha aya matara yo ku muhanda mu rwego rwo kongerana amavomo y'abantu. Emma Claudine Ntirenganya, umuyobozi mukuru ushinzwe itumanaho mu mujyi wa Kigali, avuga ko iyi gahunda ihari yo gushyira amatara hataragera ndetse no gusimbuza yangiritse. Ashishikariza kandi abaturiye umuhanda gushyira amatara ku mazu yabo ndetse n'inzego z'ibanze gukaza irondo. Gahunda ihari ya leta yo gushyira amatara ku mihanda aho bitaragera naho bizahagera. Niba aho ngaho amatara yarasabwe kuhagera byo agaciro nk'uko hasigaye gito cyane, biba ari ibibazo bya tekinike twanabikurikirana natwe kugira ngo tumenye twese amatara yaba hari ariko umuriro ukaba utaragera amatara hirya no hino, ndetse n'aho asanzwe yarageze mu gihe yaba yasabwemo kwaka kugira ngo agende asimburwa. Uturiye imihanda gucanirwa bagomba bagomba gushyira irembo kuko urumuri ni ingenzi cyane. Ikindi tugakomeza gushishikariza inzego z'ibanze ko zigomba gukaza amafondo yumva neza kugira ngo ibintu by'abantu n'abantu byabo ubuzima bwabo bukomeze kubungwamo. Kugeza ubu mu gihugu hose hamaze gushyirwaho amatara ku mihanda ifite uburebure bwa kilometero 2185, mu gihe intego ya 2024 irangira iri kuri kilometero 2373. Amina Mutoni Wase, Isango Star.